Mago inzoga irengetse pe. Akayogani sara rwose. Ni keza pe. Nabundi rero madamu wange yarutse kunyigegeza. Ubu nari mweshe ngiye kudeba. Eh. Oya nari mukaraze rwose. Mukutwa gateko pe. Nimugaje mumbesha. Je suis un peu plus de temps. Gutes uzabuza umbwire iyo nguru numva rashaka mbabwire ubu njye mwumbishe mbagwa hepo mu duhu wagateko ubu njye ndakubita uziko njye madamu wanjye yarutse kunyiyongoza muraza kurusenya ariko madamu ubu njye madamu wanjye yavuye iwabo azifite akakarito karimo imyenda ubu yosubira aho ndana akafite najya nabyiyongoza agasha oya sha reka najya ndisome murungano narahanaga ariko inzoga urayanze umva kubwire bagwe ntabwo nenze kiri jisho riraba guca umva madamu yankubise yandiye yudutse uyu munsi ntabwo nigeze njyama mu gitanda shaka udutse yankubitiye munsi uyu munsi y'urutabu uravuze ngo yagukubise ariko ugabwikiye nimbwa rwose ngira umumbe babwire umugore wanjye yarutse kunyitenge neza ngo agiye kunyikubitira ubu naramufashe ndamuzunguza mushyira ku rusenge urumva ubu amazeho n'iminsi ine ubu ni njye mwumva ishara yapfo mu mudugudu wa gateko ukubita imigero imeze kuri namwe mukambwira ubujaji bwa bwanyu ayewe wohese uba ari gwikise akagabo agahimba kandi katarabona ibiki ko mwe muri abagabo mbwa murakavune mureke n'inkwara ko ndana icyo mumaze mwebwe Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.